Oye, dana ana, be ora vivana, na gokunda, be ora vivana, na chatuma, na ribengu wata, na gokunda, be ora vivana. Ako nafa juha kumfasha. Gambi ndagukunda. Unje mfate basi. Unje mfate. Oya, wini yaka mgambi. Yesu we yari ku mana yanjye. Siko na SMS wa mama atari ya mobile money. Sibi ni ibiki ko. Uyu mukongo mani si umbwenga mpa inoti ya 5. Kandi ari igihumba mpaye ko se nanone nari kumuburanya gute. Migambi. Ibintu kindi kubona. Ibintu kindi kubona Migambi, mbwira. Ibintu biki? Shiri biki. Ndeka nyine. Ndeka. Bonde kwa. Ndiko ngende ari. Shwa shiri. Nutse kugira. Icara basi. Icara shiri. Shiri wa kishaye. Gore kadutahe. Gore kadutahe. Basi mobile. Kadutahe. Mobile shiri. Kadutahe. Shiri. Please. Ndagukunda. İbce sürdüm kendim. Şöyle. Bir. Basim olur. Basim olur. İbce şaka mı mı sibyo? Mı mı bir? Ubyut kara mı nabi? Sibyo? Ubyut kara mı nabi? Yaka dutahe. Yaka dutahe. İbce nizali teyçeri zemin. That's a good. Yewe urankunda kandi narabikubwiye nuko vakera reka none muri kubereka iriya none kuri nzira ku muri yewe ntabwo ngukunda no migambi umva ngubwire migambi ndagukunda ndagukunda migambi wagerageje ukanyumva ndagukunda migambi ndagukunda ndagukunda migambi wanyumvise migambi ndagukunda migambi please migambi ndagukunda unje mfate basi unje mfate oya wini yaka migambi migambi ndagukunda Sharon ko mbona butike irimo guhomba bimeze gute ariko buri ndubwira ngo boutique irimo irahomba hari ibishoro byawe birimo hariya ko nakwatse amafaranga yo kongeramo hari ayo wampaye ariko Sharon wagiye ureka kongera igicucu nose umva nkugize igicucu ngiye ndabona ibintu byo gutanga umusaruro ahangaha muri urugo ndabona rwose wapi nta kigenda nose reka mbanze nkubaze ama miliyoni arimo hariya igishoro ushaka ni bwo kuki none se ama miliyoni uzashyiramo miliyoni imwe urekera aho ngaho nta bindi ushobora gushyiramo kugira ngo business ikomeze izamuke wumva ko ari ukomereza ibihumbi bingahe bikarangirira aho ngaho reba n'ukuntu ubu nsuzugura ejo bundi nakubwira ngo biriya bigurye tubyirukane nta musaruro bigitanga aha ngaha ariko wowe reka da nta kintu byumvaho none se barabana nibo barya ibiva muri boutique ku buryo noneho bibaye intandaro y'abana ngaho ngo mu rugo ngo kwirukana abana ubwo se ibyo bihuriye hehe ubwo tujya gushaka amafaranga mwaka kandi wowe Mutesi ugiye guca ahangaha wowe nuriya uraca ahangaha wapanga ntabwo byemera njyewe njyewe ndajyana na Mutesi niwe ushaka ko tujyana mu kazi ariko reka njyewe njyewe niwe ushaka kujyana mu itegeka wowe oya ntabwo ibyo ngibyo birimo njyewe ndajyana na Mutesi oya oya umunsi utamvangira njyewe ndajyana na Mutesi uko nyumva neza oya turajyana oya genda kumvikane se iki umva mumve njyewe mbabwire basore sibyo wowe ndumva uri kuvuga hano amagambo menshi y'ubutegetsi wapanze ibintu iyo tutari kumvikanaho sibyo
ikintu kimwe ngiye kugabwira hano hano hantu hakwiye umuntu ubishoboye Ne yapıyorsunuz? Bana sana agari murumuna wawe. Namuhaye akazi se muhariya. Na kazi wa muhaye. Njye nakubwiye ngo bitewe n'imyitwarire mbono usigaranye. Njye niriye butike njye nayifunga ugasubira ukagaruka ukaje ubahanga. Noneho nuyifunga nibwo izareka guhomba. Nuyifunga nibwo izareka guhomba magiye mureka kwirwa muteza intugunda. Ntaruguzi nibyo umuntu abayiriwe gusa stress mura naza pfira ubuzize. Urazizira. None sizo stress utaza ngo uvuge ngo nzumve izo ni stress nyabaki. Kwa stress uri mu mafaranga uri yicaye gusa nta kibazo. Ese mundi reka mbaze mubaza iyo musabye amafaranga yo kugira ngo umpe reka mbabwire. Turi hano kuri tele. Tugiye gutora uyu mugabo hanga. Kuko turi kuhura n'ibibazo byinshi tukakubitwa. Naguri kugufasha kutufasha. Naguri kugufasha kutufasha. Umva. Mumbaraga no mu bitekerezo ariko uyu mujyama nabwa hari nabashoboye tugomba gushaka umuntu w'umusore ari utuhagarariye ariko kuri aya kuri reka dutore gasongo atuhagarari uyu nguyu nagume aho ngaho muri office tutegereze boss azavuge none umuntu n'ese ubu uramuhamagara wewe ntabwo tukwemera naga ni ngombwa ngo kwiye guhamagare ngo kanaka wewe ntabwo tukwemera wewe kugacu tubifatanye ugomba kuza kadukiranura ibyo bintu navuze mubyumve kandi mubigendereho bitari ibyo bazatwikira kuri tele kano kazi tukora na gari keza umfashe ra business yange zamuke ra boutique bibashe kugera higera warangiza amafaranga ukayanyima ese nuko uba wayabuze ubundi amafaranga ukura mu bikomisiyoneri ko nzi kuyabona buri munsi mbona duhura ujya kwerekana amazu kandi amazu werekana abantu bayajyamo aya mafaranga ukura muri business yawe wirirwamo wiruguzenguruka buri muraranga amazu aya mafaranga uyashyira he uyashyira hera ngaburetse unyumvire rwose kuntu abagore ubundi kera umuntu agikubita abagore nibyo byafasha umuntu akubita abagore akwemuka ijambo abahinde baho kugira ngo umuyicereho mukayihagararaho sivuga ijambo gukubita ngewe uransetsa gukubita sibyo nyine byumve ko naho bikiba ngewe ntabwo umuntu ayobazwe igiti kumva ngo barakubitwa ngano no mubuka hani wanje ntunsuzugure mwese ubu ngumu nabirukana mukagenda mukandiranga kuko nta kintu munakimari yangu tebe byo mbaniriwe mpfiriya nagera hangana naho ndurungiye mana sinzi sinibaza amaherezo y'ibi bintu uyu mugabo na warangoraga kabya kwere Twagiye uri tari ugende ndagukunda Mute mutasi Mute karame karame ngo ni hano ngo eh nahore cyera ngubwira ngo ndumva kwangoboka mwahatwitse gutya yo ngo gushye ngo umuntu agomba kwisanzura kanareba nakazi yako akoze ibintu turi mu bungu ufite imishinga ihambaye wowe naherekera ngubwira ngo ukuntu washaka kazi tugakora uhigira wa pe twebwe uri hafi byarangiye sharonaje ya umva ikintu dufasha wowe ugiye kudukamera tugiye kwikorera video tuzajya dushyira kuri YouTube channel. Mm-hmm. YouTube channel tugiye kuyita Sharon
na DVD. Na DVD. Urabyumva gute? Tujya kuzajya twaprodinga indi video zacu n'indirimbo zanjye. Ukarako mitsi mikesha. Zagiye zamite ngira ngo bombe, wowe tuzagukira. Yego muri akazi zarimo. Umva imodoka. Ako yaguhemba iki? Amafaranga ariho, amafaranga ariho. Wize gukamera, kutubwira wowe dufashe. Wowe dufukamirire. Uhita bose na mabuja. Ukanze kuri video twagiye. Kanda kuri video. Ntago ndaje se. Eh niyo ngiye. Urabo. Twagiye? Ukamera neza ariko bigaragara. Mwere kutatwikira ibintu. Shire muri kamera. Video wamushiriye muri shamana. Dore. Dore ngaha video dore ngiye. Dore ngiye. Ukanda muhagaze. Kanda wagaze. Ushwanya guza. Kandi filime ibintu bimeze neza bafite isura. Kuri bose ngenda byeme. Uri tayari? Eh ndi tayari. Tayari ndi tayari. Urumva ubwenge ndi umwana. Uri tayari? Twagiye. Babyiri nyina shakaga ndabana abo. Twagiye. Ndagukunda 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 shari ndagukunda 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 shari ndagukunda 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 shari ndagukunda ndagukunda manuka ndagukunda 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 shari ndagukunda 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 shari ndagukunda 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 shari ndagukunda wowe manuka wogiye kujumana kujye kubara twagiye twagiye ndagukunda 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 shari ndagukunda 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 shari ndagukunda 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 shari ndagukunda ubwo ngubwo ntashobora gutanashyira mboshoke ndagukunda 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 sheri ndagukunda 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 warufashe se ngoboka se ibyo biramureye batwagira ndagukunda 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 sheri ndagukunda ndagukunda Maruka ndagukunda cyane ndagukunda yero bwe wese kandi ndagukunda idakomeje hagati yanyu se wazuwa zagiye kukwivanga eh uri mukazi utanye kuzana mbe ndagukunda urumva ratari aho ni sawa kuri uri kumanuka ni urumva No, uzagira nigisha nibindi. Ndagukunda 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 shari ndagukunda. Urumva ngenza andi hango nyine mtumbwe. Umeze mute? Nabazani umubyeyi uguturuka iyo ruguru iyo ruguru. Sharoni. Ndagukunda shari ndagukunda ndagukunda shari ndagukunda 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 shari ndagukunda. Urumva aho uzajya utumana kujya hasi. Reka rimo komeza umuziki wa rumeze neza abana. Ya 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 ya. Ngibi byo mba nirirwa mvuga. Butike irahombye. Butike irakunaniye none ugiye gutangira uhinduye umwuga ugiye gutangira kugira uruguzunguzi kibuna hangaha.